Chéri wanjye nyine, chéri wanjye aho twakundanye. Ubwo nubwo aba abahungu biyereza ibishenzi byose mu muhanda, ubwo si umurambo. Nkubwire, uwo chéri wawe afite ubumuga? Umva, chéri wanjye afite ubumuga kandi yaranize, yararangiye. Warangije kwiga? Sha, byaba ari byiza rero umukobwa wacu ashatse umugabo afite imodoka pe, ari byiza. Jewe rero shaka umukwe mwiza anzanira inkoko cyangwa imbata cyangwa inka, zose nabyakira. Ibyo nibyo uvuga, n'imodoka yayizana rega. Imodoka nubwo yanzanira n'iki, nabyakira. Cya gisaza kizigira. Wabyakira? Nabyakira, rero mwana sinyira mubyaye. Yada izo wamujyana ariko. Papa bashobora kunywa igi nawe ukaritora ukarirya. Nabirya nyine. Yada sha. None se bitwaye iki kuba ntora? Igi riri ku muntu. Musaza w'umukobwa, wumva nafata igi cyangwa wumva nabivuga? Igi? Eh. Urifata uraba umuriye nyine nawe urabyumva. Umva rero wamwingi winjira mu byanjye, umwana ugena mu byanjye, urumva? Oya papa, ibyo musaza wanjye nta kuntu yavuga ibintu ari byo ushaka kuzana. Kugeza kuri cya gisaza kivuga nabi, ni muri ibi byose hari igisaza kivuga nabi rwose. Sawa, ni ngombwa kutajya uvuga. Iki ni cya cyukiye wari ariko amakuru yawe. N'iwacu banjye nababwira. Ufite imodoka yanjye? Buri kiso umurara atayifite se? Bazi kabisa, njye ngurira irindazi umujyana. Saza. Kurasita. Twebwe nta biraro dushaka hano. Aho bise. Nshobora kumwanga umusore w'ikirara agendana ibisokozo mu mutwe. Mama n'umunamuza ntabwo. Oya, ntaho ujya we, nagutwara. Kubera iki? Nagutwara. Uzamwitwarira. Umukobwa wacu ntagasebetse cyane ku buryo waza kumutereka ibisokozo mu mutwe ni kirara, ariko ngo cyarwanda. Abo sha. Umukobwa wanjye yize amashuri. Ndakubaza, wanzana inkwano, wanzana imbata, wanzana ingurube, wanzana Azanye igi ryanjye rya oji. Uri ukuntu utangiye kudusebya. Rizana ntazabyara ingeso, rizana. Urakuzana maze n'ifurusheti urubuze kurimenesha. Kandi ugasanga niyo agiye kuryakira. Umva madamu, witonde. Cyangwa kuzane kamurari umunyu. Yo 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 yo. Twaje twikwima. Hariya ni ibiki? Byara ni byiza. Oya, ntaho mumutwara. Kubera iki se? Umukobwa wacu nimutumwe inka we, muzane inka mubone kumutwara. Araje avemo inka. Hano haravamo inka. Iraje ivemo. Witonde. Iri gi ni irya oji, ni igi Kubyara rikomeye. ni byiza mwana. Iraje ivemo. Ariko ubundi umukwe muzima Oya. asubiza nyirabukwe gutyo? Uburetse kuritonora, banza umuduhe muduhe. Ah, we nahajya nahari buke. Ndaribwa, sinamwibyaye mundeba se? Uremereye iki? Ndaribya nyine. Ubu koko uremereye uyu mwana wawe ni iki koko? Umva. Oya, si uko barya. Umva. Sha, ariko koko mana yanjye, kuko mbonye ishyano, Byari ariko byiza. mana yanjye, abakobwa b'iki gihe mana. Wa mugore, witonde. Oya, wa mugore b'iki? Nawe ushaka wanze uzane umwana. Nakubwiye ngo Waje uzanye umwana, cyangwa naje ujyana? nzanye umwana si njye, ntabwo namubyaye njye, ntabwo namubyaye. Iriya kwa muganga twari turi kumwe. Turamuriye wallahi. Muremeye uriye igi ku mwana wawe? Ubu turamurya. Shaka nta Mwereza sha mwana. Oya, ntabwo mwana. None se ko ibibazo ngo naguhereza se? Muremeye uriye igi koko? Noneho rero uko bigenze uko. Ko bamutwaye se nagira gute? Nanjye mba rero. Umva, reka, umwana ni uw'umugabo. Oya, Yesu ntabwo njyaho. Yesu, njye ntabwo namubyaye, nanjye naramubyaye, murabaryeho sha. Twamuriye. It's High Sung on the beat.